Tukazajya bazinduka bakaza tugakora sentimenti neza.
nyine dukore ibyo tubireke ubwo waje dukore tubireke reka tuba dufite n'izindi gahunda oya ni nabyo assignment yo dufite uyu munsi ni ya biyo gusa icyo ngerabwira byago na kanyana bagerageza bisubiraho kugira ngo bajye bitabira assignment wirinde gukerererwa hatayeje ubundi mutazafatwa na riteke nyine mugasigara mwishyura niki icyanyereye yimwe wenda wenda ikosa twakoze byo uzakora amafaranga yo kwishyura ndi kintu tugiye guhindura tugiye kujya tubamenyesha karima no ngo mugiye kuzanya muhora ni impamvu oya ntago ari cyo nshatse kuvuga ariko nyine nzajya nkubwira nimba mfite impamvu mumenyesha akubonye reka nkwimbarize siko nakubonye ahantu muri bar sibyo ikibazo cyari uhari abandi bari kwiga bukeye bwaho hashize iminsi ibiri yonyine none nongera nkubonayo ziriya nibyo byakuzanye cyangwa waje kwiga akubundi we ubundi we yakubonye ajya ahubwo se kabonse sikunzira sikunzira none se hari inshuro zigenewe kujyayo gusa bavuga ngo umuntu ngo ajyayo rimwe akarekera cyane mubaza nibyo byakuzanye cyangwa waje kwiga ntabwo aribyo byanzanye si byari mu masaha yo kwiga saa mbiri na mirongo itanu reka mukirana amagambo gusa ndabashimiye umunsi ko mwaje sibyo ubundi nta birenze wanamugani uza abadahari nzamusinyira ahubwo icyo kintu mujye mukizirikana mu buryo bwo ntabwo umuntu yaba adahari ngo oya muto none se ntabwo twabigenza aba ni abacu niba b'ibigoryi ngo zabaguma ari ibigoryi ariko nawe aho nagutekereza neza reka nkubaze nk'umuntu w'umugabo kandi uciye akenge ni gute wavuga ngo umuntu uramusinyira ugende wereke lecturer ko yitabiriye ariko mu mutwe nta kintu na kimwe gihagaze ibyo ngibyo akarengeje reba mubaze waje kwiga ibintu bijyanye no kwigisha none nugera kuri firide uzigisha aho ibiki kandi utigeze firide noneho abari hano bose bazajya kwigisha ariko kuba uri hano nicyo bisobanura ibyo muri gurupe niko kabavugishije oya ntacyo ushaka mwemerewe no gusubira na gatatu gusa ikizima kanyana yagira icyo atubwira kanyana yacecetse natubwire impamvu atajya yitabira ubundi iyi gurupe ni no kuyikemura